umugabo muri abana muri mu bukene muri mu buzima bubi wowe ukihangana niko zubakwa urumva ukihangana ugasonza ukabwirirwa ukaburara iyo nzara ndayizi noneho ikibabaje ubuzima bwa marakuza ujya kubona ukabona umugabo pa afite umukobwa aho ngaho noneho nge nikanga afite indaya yo mu rusengero noneho yandaye ikamanuka akamanuka n'icyeje kandi wagiye kuvoma uraho umugabo icyeje kandi akagereza umukozi akambwira ati turaguha ijana ariko mami ntabimenye urumva iyo strategy umukozi akamanuka hari yo ngiyo noneho undi nawe agasigarana na yandaye mu nzu umukozi yamaze kubirambirwa niwe waje nshirisire tugasonza inka zagurishijwe tugasonza moti hari nka horanjye gusaba iwacu nakuze gutungwa ni wanyu ufite umugabo noneho nageze kuri tape ngura igikopo cy'ubururu noneho nkasukamo amazi nkafata inkoni nkakubita abana bakanywa amazi noneho nanjye nkafata amazi nkashyamo igice nkabeshya abana ngo ndimo ndanywa ndatwite nabuze ibyo kurya n'amazi sinyashoboye noneho abana bo nkabona bahwereye ubwo umugabo akagenda mbese ya moto itunga we niyo ndaya musaba Imana ibi nkubwira ni ibintu byabaye ku mugaragaro bizwi noneho abana bashyikaho inzara ibica wabaha amazi amazi akamanuka bakadiyara bakarambarara bagahwera urabona iyi nkovu mfite hano yankuriye umusatsi ankubita ku rukuta arambwira ngo ashyano ry'umunyabugesera we ntuzongere kumbaza icyo ngurishiriza inka nta mugore wacu ubaza icyo twagurishirije inka n'ejo nzagurisha indi muhungiye ku burere araza n'umujinya arampirika amfata mu ijosi andenzaho ukuguru anyicara ku nda abana baramanuka yego bikira amagi ibihe byiza cyane kuri mwese mudukurikiye mwese mukurikira Host TV Show mbifurije ikaze mbifurije amahoro y'Imana mu byo mukora byose nyagasana kumeza bahire kumeza ahire imirimo y'amaboko yanyu mbahaye ikaze cyane muri iki kiganiro nk'uko bisanzwe mu kiganiro cyacu ntabwo mba ndi njyenyine mba ndi kumwe n'umuntu tuba turi buganire reka tumuhe ikaze urakoze cyane kumwe na mama mwiza nawe mubwe nkimubona nkimukubita amaso nitegereze ntabwo nakugenderera ntabwo mama wakongera nkabivuga hano ku buryo n'abadukurikiye nabo ntabwo niba atarimo kubibona nanyitegereze bakwitegereze ushaka kumusetsa ngo wahe ikaze cyane rero kuri Host TV Show urakoze cyane mumeze neza tumeze neza ku muntu wabonye ku nshuro ya mbere mwamwibwira gute ko namwibwira mbere y'ibindi ndagushimiye kunyakira urakoze cyane ko nakwivugaho rero ndi umumama icyo ni icya mbere ndi mama w'abana bane afite abahungu batatu n'umukobwa banyita Mukabaranga Jeanne ndi umukristo ndakijijwe birahagije birahagije tubahaye ikaze cyane urakoze kandi twishimiye cyane ko tugiye kuhara muri iki kiganiro ndabizi neza ko harimo abo kiri buze kuza gufasha harimo abo kiri buze kuza kugirira umumaro uko byagenda kose nanjye ndimo ndabyizeye yuko tugiye ibyo turi buganira nyine biri buze kuza gufasha abantu wenda tutabatindiye bashobora kwibaza ngo ese tujye kuganira ku biki ni ibiki umumama mwiza dufitiye ariko wenda tubabwiyeho muri makeya tujye kuganira ku nkuru y'ubuzima ubuhamya ariko buvanzemo n'amasomo nyine y'ubuzima umuntu yari agiye anyuramo hanyuma kandi ibyo yanyuzemo naho uyu munsi nuko uyu munsi bimeze ndetse naho yifuza kuzagera mu myaka iri imbere urakoze cyane inkuru yanjye rero yego ukuntu njye nayivugaho ni inkuru icukumbuka muri jyewe yego ni inkuru yanjye nta kintu cyiza nk'umuntu kuba avuga ku nkuru ye yego rero ndi umumama nk'uko nabikubwiye ariko ndi umudevorose nabyo tujya tubivugaho ndi umudevorose maze imyaka 15 ndera abana njyenyine ni ukuvuga ngo finali ya devorose nyawe nayikoze finali yabaye urasa nka 2010
ahubwo mbanje kuvuga inkuru zambayeho niba nabibayemo bisharira imana ikabinceshamo gutya ubirimo na wakomere cyane niyo mpamvu mvuga ngo ndi ku nkuru ivuga ngo gukira umutima rero ndi ku nkuru yo gukiza umutima mbwira abagore kwihangana hara barimo baca nkaho naciye hara babicemo bafite abana hari ufite umwana umwe hari ufite babiri hari ufite batatu hari ufite bane nk'abanjye noneho ikintu nabonye ibibazo biramara kuba mu rugo wende intege nke zibaye ku mugabo cyangwa se zibaye ku mugore ariko kugenda avuga kuri jyewe cyane tuvuge nk'ubu njye mvuga ko umugabo wanjye yananiwe mvuga ko yananiwe uko nuza no kunsura nka kureka divorce uzasanga impamvu nyamukuru ari ukutadutunga kutamenya urugo kutatwitaho wavuga bikabimirwano urabyumva noneho niba yananiwe yego kandi hari abana njye ntabwo ngomba kunanirwa yego umwe akagombye guhaguruka ngomba kurera ababana kandi ababana niba umugabo ananiwe akagenda nawe ukagenda nibyo by'infecta abana noneho ibyaha by'ababyeyi n'amafuti y'ababyeyi ingaruka zikikorera ababana noneho ugasanga abana babaye ba mayibobo abana babaye abajura abana batatanyijwe mu miryango muri ya miryango hari imico itari myiza muri ya miryango arasanga y'umugore utari mwiza noneho ugasanga umwana afite igikomere cyo kumva ko papa ari ku isi ariko nta murera buri munsi mama ari ku isi ariko ntidusangira buri munsi papa ariho ariko njye ntamenyera school fees ntamenyera umwambaro singira ubwo nicaye ku meza gutya ngo nsangire na daddy uzi ubwo buryohe noneho uzi kubibura ukabibura umuntu atarapfuye ni ibintu bibi cyane birumvikana
ni ibintu bibi hagati y'umugore gutabana n'umugabo gatabana muba mwishi imitima y'abandi nibyo imitima y'abana n'icaha gikomeye hari ibyaha Imana itazatubabarira yego nk'ubu urugero Sodoma na Gomora ntibababariwe warabibonye Imana yaranzuye cyaha cya Eva Imana ntiyakimubabariye abagore bavu mu muvumo w'iteka urayireba hari ibintu dukora twamenyereye imbabazi imbabazi ariko ugasanga Imana ihise ibiguhanira yego ntabwo rero wakwica imitima y'abana ngo uvuge ngo uzagenda uryo ryame gusa Imana ikwihorere nabi Imana izacuceka nibyo yego noneho rero nzanye ikiganiro kubera iki njye njya kubona nkabona umugore ataye umwana umwe none akagenda agahera ku kirenge ari very smart akagera ku mutwe ari very smart inzara mbese anytime ukabona ari smart cyane ararya gatoke yikozeho ariko ntazi umwana kuntu yariye ntazi umwana kuntu yaryamye ntazi kuntu yaramutse noneho ni ukumukuraho amaboko wo karamira ubuzima bwawe icyo ni cyaha gikomeye mbese njye niba narareze bane umugore w'umwana umwe arata umwana ngo bigende bite nakaga birababaje birababaje noneho se arata abana babiri hari n'ifuru za byari kazi rutiriya rero usanga tugiranye ibibazo mu rushako ugasanga turashe nabi turahubutse ngire ndashaka guhumuriza umugore nivugire ku mugore kuko ndi umugore niba umugabo ananiwe yego kandi warabyaye winanirwa wowe bintwari basi wowe bintwari kubera abo bantu uzababazwa noneho n'abagabo dusigaye tubona abagore b'ubuna abastari twebwe ibyo twapfaga byabaga bikomeye hakabaho gutinda aho hantu imiryango igaterana bigasoza ko kugaragaye ko ni wowe udashobotse ariko noneho majorite ubu ngubu urajya kuno kabona abagore ni abastari ni abasirimu arashaka gusohoka buri munsi arashaka kwambara umwenda ugezweho buri munsi arashaka kujya muri salo buri munsi arashaka ifi buri munsi noneho niba umugabo atabikoze kandi yaragushyize mu rugo none ugasanga umugore aratombotse nawe ataye abana agiye kuba umustari yego byaraneze njye nsigaye mbona barameze amababa noneho rero umugabo ugasanga niwe usigaranye abana noneho ugasanga umugabo niwe usigaranye kurera kurera rero ni ikintu kigoye kuko hano hari inshingano zo kureba umwana buri munsi noneho hari no kujya gushakisha imibereho ya buri munsi ni ikintu kigoye rero niba uri umugabo ugasigara n'abana harimo umukobwa ntabwo uzatunga umukozi ngo abure kwirirwa arongora ka gakobwa abyumva noneho ibindi wenda uraza umuco wacu ko tudakunda kwerura cyane nta nubwo umugabo yakwihangana nkatwe yego nasange azanye umukobwa n'ijoro azanye umugore n'ijoro amaso y'abana abana b'ikigihe ntago arinjije arabireba ubwo ntago uburi murera ntago uburi murera noneho rero hano ho mbwirira aba mama niba wahawe umugisha ukabyara wita umwana wigira igikomere ngo gitume ukora amahano ubi ku musozi yego yego oya twebwe rega ni twebwe twagombye kurera abana kubera ko ni njye usigarana imbuto niba twakinye umupira ukarangira ni njye usigarana cya gitego noneho ugatwita wamara gutwita umwana araremerwa muri wowe washyize igihe cy'amezi icyenda w'umugogoro wose ni njye wubufite umuntu aremerwa mu mugore noneho ugera igihe cyo kubyara ugera igihe cyo gutanga ubuzima ni ugutanga ubuzima duca mu rupfu noneho wabona Imana ikurokoye mu rupfu ugasanga urabikerenza njyewe rero aho niho nshaka kubwira abagore batabana nageranyije nko kubika umusozi ni amakosa yego biranumvikanirega gutabana kandi nyine ari wowe mubyeyi umwonyeje waramutwise umugabo byakoroha umugabo wowe bishaka kumworohera gusiga umwana hakundi mba numva binatangaje kumva nyine umubyeyi w'umumama wifashe agatabana ariko se wenda tutaragera no kubagira inama mu babyeyi b'abamama ngiye kumva wenda
mwadusangizaho muri make ukuntu mwebwe namwe mbere kwenda tubize kuza kugira inama mama n'ukuntu nawe wabaye intwari ukabasha kwirerana abana uri wenyine abana bane n'urugendo rutari rworoshye niko nibaza wenda ukadusangiza nko kuri urwo rugendo ukuntu byari bimeze cyangwa se wenda mbere yo kugira ngo uze kuza ubundi wari washatse ryari wari washatse ufite imyaka ingahe kugira ngo dusubire inyuma uko gatoya hanyuma tuze kuza kugira inama mama ariko twanahereye ku buhamya aho bitangirira noho rero ubuhamya ndagira ngo ahubwo nerurire insi yose abantu bo bankurikirana yego maze iminsi nkora ibiganiro bikakaye birakakaye yego ariko buri umuntu yavuze inkuru yarashaka kwishyira hanze ababyiyumvamo abayumva afite impamvu abayumva ari byo bimubohoye noneho niho nshaka kuganirira Paul aravuga ngo ushaka gukora icyiza ikibi kikananga imbere njye nakoze divorce ndi umupasiteri ni inkuru itari nziza ni inkuru idashimishije ariko reka tuyivuge reka tuyivuge kuko byambayeho njyewe nashakanye n'umugabo bamwita Bizimungu John ubu ari mu gihugu cy'u Bugande niwe papa w'abana bane so twari muri Assemblée de Dieu Nyagatare ahantu hitwa Rwimiyaga dushumbye itoro rya Assemblée ku mudugudu witwa Kabeza nitwe twaritangije n'itorero n'uyu munsi rirahari noneho nari nakoreye n'Imana ndi n'umukobwa ndi umuntu uhagarariye amatorero ndi umuntu watoje abavugabutumwa ndi umuntu waririmbye cyane urumva icya kindi Paul yavuze nshaka gukora icyiza kibi kikananga noneho rero mbana n'umugabo tubyarana abana igihe rero tumaze kugera mu buzima bwo mvu utangiye urugo wa mwabonye inzu mwatangiye itorero twa tumaze kugura moto iveresa mbese handi uvuga uti nibura hari intambwe haraho mvuye yego niho nabonye guhinduka k'umugabo ni ibintu rero tuba dukwiye kuvugaho tukanogoseyaho kuko umugabo muri abana muri mu bukene muri mu buzima bubi wowe ukihangana niko zubakwa urumva ukihangana ugasonza ukabwirirwa ukaburara iyo nzara ndayizi noneho ikibabaje ubuzima bwamara kuza ujya kubona ukabona umugabo pa afite umukobwa aho ngaho kibaza se naburya yabuzwaga n'ubukene urabibona noneho njye nikanga afite indaya urumva yego yo mu rusengero ibintu utatekereza pasiteri uri ni pasiteri uri mama pasiteri mu rusengero baba n'undi bantu bose babubashye yego ndabibona noneho rero ntangira kubona turimo turasonza tutagashonje yego inka ziragurishwa simbona amafaranga nta mishinga nta kubiganiraho motira veresa twebwe inzara ikatwica tukabwirirwa tukaburara dufite umumotari uri mu muhanda n'abana yego urabyumva noneho nari maze kugurisha icyarahani tumaze kugura inzu urumva noneho uri mu rugo gusa yego noneho ibyacumi byo ku rusengero bigacishwa iyo bikagurishwa n'uwebwe mu rugo mu gasonza noneho ukibaza uyu muntu ameze ate si uyu muntu mbese bikagucangaho wari uzi ngo mugiye mu buzima bwiza mugiye kwiga imishinga mugiye kuganira ubuzima mbese burahindutse kumera neza noneho njyewe rero niho byancangiye niho nabonye umugabo ahindutse murumva ubwo rero iyo ndaya twari duturanye n'indaya yitwa Musabimana n'indaya izwi irazwi mu kacabanose baramuzi niyo wajya hari ukamubaririza baramukwereka nakamanuka ngo agiye kuvoma agasiga ikijerekani noneho umugabo mu rwego rwo kugira ngo abiforome asa nk'unkinguriye akantu k'agakantine ka cyayi n'amandazi ani 10,000 mbure samu n'imfura yanjye
turagenda arambwira ati ikoresho nabiguze tugende nkwereka aho nagufunguriye turagenda tugeze amezi 10,000 ati ubibyaza umusaruro aha noneho yandayikamanuka akamanuka n'ikijerekani wagiye kuvoma uriho umugabo ikijerekani akagereza umukozi akambwira ati turaguha ijana ariko mami ntabimenye urumva iyo strategy umukozi akamanuka hari yo ngiyo noneho undi nawe agasigarana na yandaya mu nzu umukozi yamaze kubirambirwa niwe waje nshirisire kwa kundi kwa mama pastero bucecetse yego ibintu byose uhishiriye mukozi arabimbwa arambya ndamubaza nibyo nibyo ndamwe asasa niwe njya kugutuma amazi wowe uzaze nzayagura ngenda shaka kugibonera naragiye ebana narumiwe kabisa narumiwe nabafatiye mu nzu yanje yego nubwo ndimo ndarenzaho yego ndarenzaho nuko mbwiye utizana ubuhamya bwawe nafatiye mu nzu yanje ndamukubita namukubise mugeza no kwirembo n'abaturage bacagaho ku muhanda aho ngaho hari abatubonye iyo ndaye ari kumwe n'umugabo wanjye yego ni wakubise indaya ni wakubise umugabo oya nakubise indaya ariko umugabo yaramfataga yego urabyumva aguze gusanga umuntu mu buriri bwawe burya ni mbe n'ahandi niwumve mvuga gutyo nge ntabwo ndi umuntu ufuha nge niyo namusanga hariya muriho nacaho ariko none ikintu kiswe mu buriri mu nzu ya mu buriri mu cyumba cyawe mu buriri bwawe niwumve mvuga gutyo nge ninkwereka divorce nta nubwo icyo kirego kirimo uzaza unsure baranabimbaje ndababwira icyo ntago ari cyo naregeye nta nubwo iryo ari ikosa nabyeretse pasteri ufite pasiteri witwa Karemera Kizito uhagarariye asambure Nyagatare yego ahubwo nuko nta telefone mfite ubundi nomero zinjya nzitanga njye nabyerekanye nka pasiteri mu rugo ndabyerekana kuko divorce yarabaye yego barayifite kuri asambure barayintumye ndayibaha mbese ibi bintu birenze noneho ibyagatunze urugo bisigara bitunze yandaya itangira kwiga kwambara igitenge itangira kwiga kudefiriza itangira kwiga gukaraba twebwe hani nzarika twica ubwo ibyo byose bitangira nyuma yuko ubufashe ubafashe none bose byerura bibaye urumva byari byihishe urumva byari bisanzwe byari bisanzwe ariko none ntashaka kumuzana mu rugo yego biba birarenze noneho rero kugira ngo batunge muri babiri rero byashyitse n'ahashaka kumushaka yego byagiye bipfa kenshi kenshi noneho rero tugasonza inka zagurishijwe tugasonza moti hari nka horanjya gusaba iwacu nakuze gutungwa n'iwanyu ufite umugabo noneho nageze kuri tape ngura igikopo cy'ubururu noneho nkasukamo amazi nkafata inkoni nkakubita abana bakanywa amazi noneho nanjye nkafata amazi nkashyamo igice nkabeshya abana ngo ndimo ndanywa ndatwite nabuze ibyo kurya n'amazi sinyashoboye noneho abana bo nkabona bahwereye ubwo umugabo akagenda mbese ya moto itunga we niyo ndaya musaba imana ibi nkubwira ni ibintu byabaye ku mugaragaro bizwi noneho abana bashyikaho inzara ibica wabaha amazi akamanuka bakadiya bakarambarara bagahwera noneho mbura kubitwikira iwacu baza bakabona simvuga bakabona sinseka mbese murari iragenda irashira ukicara ukandi bawuta nka kureba gutya ubundi nkabona wantindiye kuhava kugira ngo ugende kuko nta kiganiro ufitanye nawe ubwo bakagenda bakabivuga mu rugo babivuga nk'ejo nkabona mu rugo bahereje ibijumba babivuga nk'ejo nkabona mu rugo bahereje amafaranga byandenga nkaterura abana b'abapfu nkajyana mu rugo ubwo umugabo arimo ararya firinge hariya nagera mu rugo bakarira bakambwira se ko tureba abana barimo bapfa ukaba utari murira nkabwira n'inzara ubwo bagahamagara abacuruzi bati tuzabaha inka nimuduha amafaranga ya n'aya bakayama yesu we mwana mubabarire noneho inzara iratwica inzara imaze kutwica rero akantu kaje kuba akantu gakomeye iwanjye urumva umuganjye ni pasiteri yaje kujya gukora ubuterane i Bujumbura noza i Burundi ajyana n'umuvugabutumwa ubu ni umupasiteri witwa Rugenga Manzi noneho urabona pasiteri niba agiye kugenda itorero rimuha amafaranga noneho itorero ryamuha amafaranga noneho agurisha n'inka ubwo umucuruzi uyiguze niwo mu rusengero iwacu inka n'inyana yayo biguha 50,000
noneho wa mucuruzi akambwira ati ntaga amafaranga kuri iyi nka sinshaka kuyitwa ndati we ya me ndashaka gukemura ibibazo byo mu rugo yego noneho umucuruzi arayigura ninyo nayo 150 sha noneho baje yanze kurara mu cyumba ajya kurarana na wa mpasteri cyumba cy'abashyetse kuki njye ubwo ntegereje nzi ko umugabo mu gitondo bari bugende nzi ko umugabo ari agomba kuzakundaza ntabwo yaje ahubwo se bibaho umuntu akajya kuraza umushyitsi katuganira ibi hari n'undi birimo bibaho cyane hari n'undi mama pasta birimo bibaho noneho mu gitondo burimo bucya ngiye kubona mbona umuntu araje nje kugusezera hakera nje gusezera imodoka ziradusiga imodoka za nyabugogo zigi Burundi zigenda kare arimo arampfunyika amafaranga igihumbi igihumbi ubwo nari nkwite ndayabana ba impanga manga yewe aho uzabona abana banje bose barangana buri mwaka narabyaraga yewe buri kwa kane ndabyara yego n'utundi turaho noneho hambgase sigiye jombe nkavuga buhoro ngo wa mugaba tanyumva turihuta turajya nyabugogo tajya subwo usigiye igihumbi koko kiramarira iki nabana koko usigiye igihumbi subwo kuki utaje ngo turarane niba twari tubiganira imodoka zadusiga umugabo w'amafuti rero avuga nabi yego ubwo abaciyo aragiye nasigaye ndira yo nasigaye ndira nkareba igihumbi nibaza se ngende ngo rifu cyo koze nshigisha igikomato wenda twipfire noneho uzi kugira ngo ujye gusaba iwanyu buke wongere usubireyo urumva wowe byo wakoraga gira narezwa na nyogokuru na sogokuru sinanasangaga yo mama na papa yo buri munsi ariko baramfashije mane bahumugisha kuko ntagiye batamaga amafaranga ntagiye batafataga amadeni ntagiye batavuzaga abana banje ibyo mvuga biri ku mugaragaro birazwe ntagiye batansuraga hari umunsi bankoreye ikintu noneho kirandenga ku munsi mukuru bibaza ufite umugabo bohereje indobo irimo imiceri yo ebana irimo inyama irimo ubuto irimo ikibiriti irimo ibirayi bashyiraho n'amafaranga bati ugura kandi kantu ushaka narabibonye ndababara nibaza ukuntu babitekerejeho mfite umugabo yesuwe noneho mufite moto iraca hari iranyurana n'iwanyu yesuwe nazareti we mufite inka noneho wareba ukareba ikibiriti ukareba ubuto ukareba yesuwe ceceka ndarira ndangije kurira nyine abona nakunze ntakindi narenzaho nyine ubwo nashatse nabi ariko numvise mbabaye numvise mbabaye cyane biraryana gufashwa n'iwanyu ufite umugabo biraryana noneho wibwe ni kwa pasiteri bubashywe nyine abantu bose bubashye numva ngo ni pasiteri bugande nkumva ndakomeretse gusa nyine ntakunda umuntu iyo yesi korosa ahantu akamenyekana ajya kwisukura kandi noneho rero avuye i Burundi ubwo hashize iminsi itatu inzara yatwishe nawe ibaza igihumbi twashigishe n'igikoma cyakoma ngo na nijoro ku wundi munsi turabwirirwa turaburara ku wundi munsi rero abana nabonaga bahwereye ndagira ngo uyu mucuruzi w'inka nabona iyi komenti iki kiganiro azashyiraho komenti haje nyine uwo mucuruzi mazuru yari umukristo mu rusengero hari umucuruzi w'inka ari nawe waguze yanga ngafurano noneho bari bamenyereye ko ndi umuntu usahinda
noneho rero araza mami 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 gutya hamagara yumva ntajwe byananiye abana bahwereye bari imbere ndabona ko umwuka umubashiramo mfite ubwoba ko umwana wanjye yapfa nanjye nabuze aho njya ubushize iwacu bafashe amadeni y'inka numva ubuse ndongera nsubireyo none nakwibuka ngo ari Burundi arimo arabeshya ngo arabwiriza byose ukumva umubabaro ubaye mwinshi noneho mazura araza mami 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 abona muri salo nta muntu uvuga hari injana mu cyumba asanga ubwana bwahwereye nanjye nicaye ku gitanda mbwira mama ugiye kubyara inda y'abana babiri rero igaragara kare yari mu mezi ane ariko yaragaragaraga mama we ya nago ngiye kubyara ahubwo inzara iranyishe ndeba abana banjye bagiye gupfa arambwira inzara irakwishe no kuntu naguze inka yanyu gafurano n'inyana yayo pasiteri ambwira ngo arashaka kujya kubwiriza Burundi asize akemuye ibibazo byo mu rugo ni waguze iki gafurano ni yayo mwideni se ataya narabwishyuye yari ayafite ati angaheze ati nayiguze n'amafaranga atayikwiriye kuko nakabaye muhana 200 ariko numvaga iriya nka arashaka kuyitwara aranyinge ngaramwe ndashaka gusiga nkemuye ibibazo byo mu rugo mbure samo wanjye mbure ijuru noneho aranje arambwira ati nayiguze 50,000 ni yayo nti ati kuko aranyese asambwira ngo ashaka gukemura ibibazo byo mu rugo urumva ati ikindi twamuhaye imamba nk'abakristo ati twaramwitangiye noneho mpita amenya icyatumye yanga kuza kurara mu buriri akajya kurarana na wa mupasiteri mu cyumba mpita amenya ko yampishaga iki amafaranga noneho ndababara kuko itorero ryamuhaye imamba i Burundi baramwakira nka pasiteri barateka amafiriti buri kanya n'ibyayi bya mu gitondo ariko noneho ntibaza urugo rw'umushumba rumeze gutyo yego urumva ibyo bintu inzara iratwica rose yego inzara iratwica uvuze inzara mbyumva kabiri mbyumva kabiri bambe akoze gupfusha abana umwuka ukabashiramo ureba ari inzara Imana ishimye ko ntawe nashyinguye nashonjesheje abana bakajya banywa amazi akamanuka agaca hasi noneho umwana azana urutirigongo nka skeleton neza buri gufuka riribara amaso aturumbuka yamera gutya narinze kujya nyafata nkavuga ngo Imana yasubizeyo umwana wanjye wa kabiri Asim Alexander uzamubona uzasanga twese tumeze gutya kuri giye biranshimisha amaso aturumbuka hari umukecuru wigeze ku mucyocyo aramubwira ngo umugore wawe ntarajugunya yangata ngo aracyayigendana cyavuga kuko wowe umwana ye umugabo wanjye aramubwira ngo singata ye ngo yangata ngo ni umwana ngo yamagufwa inka zihari moti hari itorero rihari itorero ryatangaga ibya 10 imifuka ikajya ku gatuta ari na 5 na 6 bigacishwe bikagurisha bigatunga wa mugabo na yandaye ubwo numva bya byoroshye barikomeye noneho rero aza kuza vuye Burundi noneho asanga nanjye nacyaginze kubera nzi ko arya buri munsi mfite umujinya noneho mu buzima rero nkunda inanasi mu bintu byose bibaho nkunda inanasi noneho anzanye inanasi namwihorera aca nk'umunsi aca wa kabiri ku munsi wa kane nawe rero ndashaka ko ariwe twiriranwa hano hari ikiganiro numva tugomba kugirana hari ikintu ushaka kubaza kumaze kuruhuka ndambwira se waba ufite amangazini ahantu ku buryo nanirwa kuduhahira wenda waranguye wongeye mu mangazini uyu munsi nkeneye kubimenya waba ufite urundi rugo kuko yarambwiraga ngo nataye fesi nataye sura se nimukwiriye ngo nimubise ashake nakajya mbwira ngo reba ukuntu babaye gutya nk'agacocuru ngo ubwo nawe ukajya mu nzira ngo uri umugore wa John ahambwa ngo giwanyu ndashaka kurongora umugore namara kumenyera ukwezi gushize nzagaruka nkuzane ibyo ni ibintu nagaragaje na pasiteri wanjye Kizitarabizi ubutanza gwe nomero za Kizito rwose mujye mumubaza inkuru irazwi noneho nkambwira jyewe ngi wacu urongore uzagaruka unzane ati hano mu nzu ntaba rero ndashaka kuguha uburenganzira cya mbere turabyereka umuryango ko yari afite papa we na mama we bamenya aho ugiye icya kabiri turajya mu nka umwemerera ukura n'inkizi utoranyize ushaka azaba zose azaba zihaka
ariko umujyane nka ka gitumba umushyire kure n'umunshyire ruhande kuko nge nakuriye mu rusengero sinzi abapfumu sinzi kuraguza sinzi no gutukana ngo ngucyocyore nibura hambyandi by'abagore ha rero uyu mugore wawe uramuzana muri iyi nzu azankora ikintu nge nzamukubita kandi namukubita pe namwe rero nzamukubita cyangwa usange nawe namwishe azanzanaho kunyocyora azanzanaho kunyiyemeraho sinabishobora noneho tugende umuryango umenye aho ugiye ufata inka ujye gutangira urugo kure ati papa ntiyabyemera papa ntiyabyemera tubyereke mukuru wawe ati mukuru wanjye nawe ntiyubatse urwe mukuru we yitwa Kabano ni umudokiteri hano nuza Kabarore ngeze Kabarore kavuga ngo Dr. Kabano bamukwereka urumva haba rero reka duhamagare Dr. ni mukuru wawe jyewe mbimwereke kandi mbwiye ko naguhaye uburenganzira niba urugende hari umuntu ubizi ati nawe ntiyubatse urwe namwe rero guma namwe noneho mbwira niba ufite urundi rugo kuko nanze kumushakira hano niba wagurishije inka n'imahire menye ko yahahiye undi mugore niba wafashe amafaranga ukaba ufite ibibazo birimo gukemura mu rundi rugo njyakire niki cyatumye ugurisha inka ukajya Burundi kandi bakwakiye nka pasteur njye ukansegera igihumbi Roza yarankubise nibwo bwa mbere nakubiswe urabona iyi nkovu mfite hano yankuriye umusatsi ankubita ku rukuta aramwe ngo ashano ry'umunyabugeserawe ntuzongeye kumbaza icyo ngurishirije inka nta mugore wacu ubaza icyo twagurishirije inka n'ejo nzagurisha indi reba iyi nkovu yakubise ku gikuta igufwa riraturika havamo umuriro mbona umuriro buri abantu bakunda kumbaza ngiye ko tuzi kuzi kwihangana kutari igisambo kutari indaya n'iki kintu cyakunanije kubaka urugo namwe yangewe nananijwe no gukubitwa yego n'inzara ntiyahankuye narashonje kwambara ubusa n'ibyahankuye Roza ni ikiganiro muba mushyizemo ibyo by'uburaya kuri jye ntacyo bivuze yego ntago yego rwose umugabo atamuzanye mu buriri bwanjye ndakubwiza ukuri niyo nashaka undi mugabo n'umugabo wanjye hariya hirya nagira gutyo ugacaho ntacyo bimbwiye ariko mu rugo iwanjye ho sinabishobora mu buriri agasuzuguro oya sinabishobora icyo nicyo kintu nashobora icya kabiri ni ugukubitwa noneho ubwo yakubise ku gikuta hano haturikamo umuriro inkovu urayibona nabonye umuriro noneho mpita njya ku buriri ntangira kwibaza se avuye i Burundi kubwiriza ntangira kwibaza se ubu mpowe iki noneho kwahukana byari byarananiye byamye ndi abandi basonze ibiki impamvu zikabaho nkajya nibaza ukuntu ndi bujye kwahukana andi mama pasteur yego nagiye ku burere muhungiye ku burere araza n'umujinya arampirika amfata mu ijosi andenzaho ukuguru anyicara akunda abana baramanuka none hamwe nakwica washya n'urwo umunyabugesera urambaza icyo ngurishiriza inka urambaza agafurano noneho mu kumfata mu ijosi kwa kundi ubona ibintu bica kuri filime kuri televiziyo nabonye agafilime gutya ku rupfu ndetse n'ubundi numva ukuntu abana batibutse mbona ndapfuye noneho narakabakabye nkabakaba gutya hasi singira agatanda k'ipasi Roza ndakamukubita gutya yego nazi n'ahantu nkubita kamufasha gutya kuzuru ndirasaduka ariko shimi imana yo gafata n'ijisho rya kujya gute byari kuvamo nawe mbaze umuntu akwicayeho agufashe mu ijosi urumva abana ba mama uratwite inda y'abana b'impangezwe mbega byaracikaguritse mu nda ku buryo nagiye guca mu cyuma byarakebye bikeba hafi uyu mutima atanu gato gusa byari bigerageze hano ibice byacikagurikiye mu nda noneho ahanda abana basohotse izina rya Yesu rapfuye guki bra rero abantu barishuka njye numva imigani ibintu ntashobora no kuvuga urukundo rugushiramo uwo munsi rwaramenetse durameneka ariko yego rurameneka numva rushezemo sasa numva imbaraga zo kwahukana ndazigeze numva imbaraga zo kujya iwacu ndazigeze numva n'urugo naruvuyemo aho niho nahukaniye icyo rero nicyo cyansinze kubana n'uyu mugabo yego nuko rero urugo rwanjye rwari rumeze abana babayeho oya mfite cyiza havuye mu
bose urumva meza ne meza ne yo bamaze meza n'abafite meza ne mu nda niba abana babatangiye kwirema ubureba hazajya amaso hari utumenyetso ubureba iki gihimba ndese shusho ntabwo irashusho mba mfite kunayivuga nkanjye bayibonye noneho rero ubwo mpita numva no mu mutima kwimuka mu rugo kwanjemo ngokorera uko na devorashashe so ndahukana ngi wacu ni ibintu byambayeho Kizito niwe waje kunyora arongera nyine pasteri wacu wari udukuriye arongera ngarura mu rugo nyuma yaho nanone natwise cyiza najyane ntweta umukobwa wanjye ariko byose ari kwa kundi yasambanyaga wa yandaya akayisambanyiriza mu iporoti ifatanye ni poroti yacu nubundi ni poroti yacu yari nimebyiri none akabyuka nijoro nijoro ikintu cyabagaho inda yateraga akabuye hejuru none umugabo akabyuka yabyuka rero akagenda jyewe sinahabare noneho mu gitondo nabyuka ntegura nkaranga nkumva aramamagaye noneho yamamagara nkabwira umukozi ntigenda wumve cyashakira oya niwe shaka atekamuhaye kubera iki nkaza noneho roza naza akanyereka prudence kambwe buriya nijoro nabyukaga ndashaka gufata aba bashenzi basambanira hano dore prudence bakoresheje bazo umuntu w'umugabo gufata prudence buri urareba imyanda umuntu yakoresheje prudence imyanda yose sigaramu buri rya joro buri uko yabyutse none ubwacya mu gitondo cya kare amamagara mbigenzuye kuko umukozi aramaze kubimbwira ariko umukozi aramaze kumpa amakuru ho noneho naje ndambwira ariko rero urasuzuguye urakabya ntabwo urimbwa ngo ugende uhunahuna umenye aho basambaniye ntabwo uri imbogo yabuze amazi ngo irehe menye aho amazi ari noneho nawe ngo ubureho aho abantu basambaniye mbese kujya kunyereka prudence umena umwanda ikintu urimo kunyigisha utanyigishije ni iki urabona ibyo ari byo ukwiye kunyereka ntambwira rero aha ngaha ubwo ariko yanjye anyanyereka aho basambaniye nyine kwa kundi barayi bakubita ibyatsi dore bari bari buriya nijoro mbashaka kuzabafata nambwira sasa mugira inama ntuzongeye kumuzana ku mbuga yanjye mutwara ahandi ntabwo sinarabimenye ko ari wowe sinshaka kuko ubwo mugeze hano ku iporoti ku irembo ubwo igikurikiyeho ni mu buriri mu buriri rero ni fayite niko byagenze yageze aho muzana muri salo agera aho muzana mu buriri bwanjye noneho ubwo twebwe ntiturye inzara iratwishe noneho bikubitirabona noneho kurwana narananiwe ndamanika ndishinganisha nsaba uburenganzira bwo kwigirayo nkarera abana nigirayo ndera abana ariko ubwo nyine kwa kunda ahora ambwira ngo arashaka kurongora najya kumva ngo baje kwitegura ngo bakubuye ngo batunganyije mu nzu noneho umukobwa wese agiye gushaka bakamwe batumenye ko hari umugore byagenze gutyo wagakuramo akarenge noneho bisoza itorero rya sambure rintuma devorce jyewe narayizanye maze kuyizana baramuhagarika sasa bamaze kumuhagarika mu Rwanda ku pasiteri ajya kwesukuruka bagande negeze kumva ngo afite itorero ngo cyenkwanze ndavuga ariko ubu cyenkwanze koko abana banjye twapfuye inzara tukibabyara ibintu bitabuze barimo barasoza segonderi nta nikaye barasoza segonderi nta narase y'umunsi n'umwe u Rwanda rwamuhagaritse ku pasiteri abashumbya abantu mu biki aho rero njyango niba sinzi umuntu twari duturanye ajyayo njyango bamenye amakuru ubu yarahavuye sinzi ahandi yagiye ni ukwesikoroka gutyo rero nsigara n'abana mu rukiko barambaza se agufasha iki ndabwira nta na kimwe yarahari ubwo ari cyangwa yaragiye yagiye asaba devorce arabeshya ngo twabyaye umwana umwe ngo dutungane inzu avuga ngo twabyaye isamu wenyine ngo dutungane inzu noneho iyo devorce ndayimenya shyiraho nyeti ndagenda barayindebera neza noneho nza kujya kuyisohora ndajurira njuriye rero kubera ko nari mfite ibimenyetso n'impapuro z'ubuyobozi bw'ukuntu nagiye ngaragaza ikibazo cy'inzara no ku murenge narabivugaga
divorce yasubiwemo barambaza se agufasha iki ndabwirana na kimwe pasteri nta kaye ntayo nta mata ntayo nta mafaranga yo gukode ntayo nta school fees ntayo umucamanza tusundi babyaranye iki nawe urindo ubyara abana ndabaza se twara abashumba rwari urugo rw'umugore n'umugana ariko kura kubyara atoya aranje ambwira ati nta numwana twamuha bana n'abana uko muzabaho kose yego nuko nasigaranye abana n'uyu munsi barimo barasoza amashuri yego nta narasiyo ye ni uyu munsi n'umwe ubwo umuntu yashumba itorero ate ubwo rero nitubivuga kubera ko mvuze ndi umugore ngukoza amahano kubera iki bamenyereye ko umugabo ibibi byose yakora n'umugabo ntacyo bitwaye ariko nanone nibibuke ko bikorerwa ubuzima bw'umuntu uhumeka yego cyane ntabwo nari nishimiye kurera abana njyenyine nta nubwo nishimiye izina titre ya pasiteri dukora divorce cyangwa mbana n'abana njyenyine niwe divorce wayatse yego niwe bagiye kuyaka umushamanza nambaza ngo se ngo nta busambanye yari afite namwe njye ntabwo naje kuregera ubusambanye yego aya buryo bagiye batuvugira ibyo twavuze jyewe nari mfite umubabaro w'uko inzara inyicanye n'iki n'abana kandi ibintu bihari atari kuvuga ngo mu rugo rukenye ibintu ntibihari none se niba motiveresa ibihumbi bitanu ku munsi igihe najyaga ku murenge nkababwira ni basi nimufatiye imoto muyifunge hanyuma mumutegeke jyewe ajyamaho bibiri ku munsi wasigarane bitatu ariko inzara iranyije iwacu mbamazemo amafaranga afashe imyenda agatanga ruswa ku murenge nasubirayo bati umugabo yatubwiye ko atagushaka tumuguhambireho none se babwiye ko mukora iki gusa yatubwiye ko ashaka kurongora none se nakoze iki ntacyo ariko arashaka kurongora tumuguhambireho none agatanga ruswa iwanyu muri abakire genda iwanyu bazakurera abana banjye se basigire nyirakuru yatubwiye ko afite nyina uzabarera ngiye kubarega kubera ko mwanze kundenganura ndi umuntu wareze ndi umuntu waburanye ndi umuntu mbese wababaye ariko nshime imana ntiyasize uyu munsi ndi kumwe n'abana yego ubu tuvuge bageze muri secondaire ya kane bose bari abahungu bakuru babiri umwe arimo kwiga kuba injiniya ni injiniyeri undi nawe arimo kwiga management cyiza nawe arimo ari ku ishuri ry'ubuyobozi urumva rero imana yabanye nanjye n'umukobwa wanjye ntabwo imana yantereranye nk'uko umugabo yantereranye ntabwo imana yasize nk'uko umugabo yasize hari umunsi twabaye ahantu umugabo witwa papa sasha na mama sasha ndibaza batuye kabeza babona ndi mu kazu kabi umugabo aragenda ahamagara umugore noneho bakabona uko nsa nari nkiri muto ariko ndi muri ka kazu noneho nyuma ya ka kazu mpashyira udutoke kwa kundi twatemaga amaseri noneho umugabo yarinjiye azi iwanjye papa sasha arambwira ngo niba urinda yabimbwire niba utari nayo bimbwire ubute muri aka kazu usa gutya ucuruza utu tuntu tw'amaseri n'ukuntu usa neza n'ukuntu uri mwiza umugabo aricara arambwira rero sindindaya ndi muri iyi nzu kuko nta bushobozi mfite bwo kwishyura inzu nini nta n'inzu mfite ndacuruza aya masari ngo abana banjye nibura baramuke nta bishoro mfite uko usuko uko uteye uko ati byagenze gute papa sasha ndabimubwira ni umusirikare yaragiye abibwira mama sasha hashize iminsi ngiye ko nambona bazaniye umufuka w'ibirayi ibiro 50 banzanira imyenda bampa amafaranga 200 Imana ibampera umugisha ntiwabona iki kiganiro ntabwo nabibagiwe ni bwa buzima umuntu aba atarasubizwa akareba ibibazo bye ariko mbasabiye umugisha n'Imana iwubahe n'Imana ibarindire abana ibakomereze n'urugo barandengeye ubwo ni ubuhamya bwo kurera urabyumva nigeze mbura amafaranga yo kwishyura inzu manura abana mbajyana ku musozi gusenga kwirirwayo nyirizahamagara noneho umuhungu wanjye asama akambwira ati muri ibi byatsi muri ibi bihuru ibiryo biravahe amafaranga yo kwishyura inzu aravaye kureba nyine inzu atuzonze ndamubwira asamune cece kutongera gupinga imana muri ibi bihuru imana yamanura inkuba ikagukubita ugapfa imana yatuzanira ibiryo muri ibi bihuru imana irazana amafaranga twishyura inzu twarajye tujya ku muhanda tugiye gutega imodoka dutaha tubura imodoka tugeza saa mbiri za nijoro saa mbiri za nijoro zigeze twatwaye n'abacuruzi b'amabuye y'agaciro yego barimo umugabo witwa Serika ubasigaye b'i Kigali nawe yabaga Rwamagana
noneho baradutwara batugejeje kamashashi noneho tuvamo turazamuka baragenda bageze ku murindi naba Pentecote Imana yababwira ngo murakosheje musubirayo hahandi muzamuke mutware umugore n'abana mubageze aho bajya naho ntago mukwiye gukomeza urugendo mwahemutse wabwira umushoferi we mugenzi wati umwuka wera arambujije umugore agisohokana buza amahoro none Imana irambwiye ngo twagukomeza dusubire hahandi undi ati jyewe basohotse numva imodoka nanuye kuyatsa ahubwo ndebyeho amasaha ageze mbura icyo nkubwira dusubireyo baragarutse noneho njyewe nananirwaga kugenda kubera telefone yunyishyuza nyirinzu abana bakihuta bakagera hariya bakantegereza ngiye nkananirwa gushingura kubera ko yarambwiye agati vayo ume urufunguzo amafaranga yareke uzi ko ba bantu bagiye kunabona bafungiyeho imodoka ndavuga niki bati ni twebwe twari tukuzanye turabarokore tugeze ku murindi umwuka w'Imana aratubuza aratubwira ngo ibyo dukoze ni amakosa none tugiye kukujyana ariko dusabira imbabazi umugabo wawe ntadukubite ndabwira nta mugabo ufite bati nta mugabo ufite none se uravahe muri iri joro urajyahe ndabwira nari mvuye gusenga hariya mu musozi niriwe ku musozi nsenga n'abana none ndimo ndataha hano haruguru kamashashi arambwira se wiri usenga kuva ryari ndabwira najyanye abana asamuye za mu gitondo murimo gusaba Imana iki ni nyirinzu ubu ngubu agiye kunsohora ntabwo nzaho ndi burarane n'abana ntabyo kurya wanjye ufite arakwishyuza angahe naranyishyuza 60 bampaye amafaranga 120 bangeza hahandi bantu 120 noneho nitambwira samune samune areba y'Imana yo mu bihuru areba y'Imana yo mu musozi urareba Imana yagiye kutazongera kwipinga ubu ntiduhaye ibiryo mwereka amafaranga mama amafaranga yakwiye mama amafaranga yakwiye babaga batuzanye mu modoka urareba Imana kwitwishyuriye noneho nyirinzu naje na reka ibyo mbigira ibanga kuko nubundi ndacyakodesha ndacyakodesha wenda Imana mu gitondo yakora igitangaza ikaduhinza ariko ndacyakodesha kambigira ibanga so uwo munsi nabonye Imana n'abana niyo mpamvu ushaka gukomeza abagore baba ndi basiga umwana umwe basiga abana babiri kandi nge nari mfite bane urumva ntacyo kundengera gihari ntaho kurara ntacyo kurya noneho ndongera ikindi gihe twari tuvuye gusenga n'ubundi nabazamuye ku musozi gusenga ariko ubwo ntuvuye ngo mvuge ku musozi mujye ngo njye kujya kurata tuba turi mu giti twenyine n'abana banjye nabigishije gusenga bazi gusenga noneho nkabafata amagambo natura nkayatura bumva mana abana banjye barajya kwiga mana abana banjye bariga mana abana banjye amashuri barayasoza mana nkorera igitangaza twaragiye umugore watujyanye mu modoka nawe yari yaje gusenga aratubaza murasengera iki nabwira abana barajya ku ishuri nta kimwe kimwe ndashopinga umugore yitwa Karo arambwira ati ejo uzaze aminomero ye twajyanye ku gisiminti abikuza amafaranga ndashopinga abana bajya ku ishuri aho nahabonye Imana rero ubuhamya ndashaka kubwira aba bagore bari mu bibazo biyegereza Imana yewe nicyo kintu cyabaye intwaro kuko nari muto nari mwiza mfite uko nteye amutiyaje y'abagabo nahuye nayo hari umugabo wampaye miliyoni 50 ndazanga ashaka iki ashaka kushaka umugore we baratandukanye umugore yarashatswe n'undi musaza twari duturanye umugabo ni Dr. CHK noneho akajya afasha buke buke akajya mu 2020 yaje kandi 10 nkakora chapati nkakora bwa kabaragara yabona n'ubundi ntakiri muri wa muhanda gahagarara akambaza nari mu nzu y'ibyondo noneho arangije arantumira amaze kuntumira arambwira ati rero burya ndagukunda kintu napfuye n'umugore wanjye ntugifite urumva kubusa gutyo ugatembereza yego kubusa gutyo ukabana n'abana nge ndashaka kuguha miliyoni 50 z'uko nagukunze ibaze 2010 kuguha miliyoni 50 n'ubu ngubu muri 2024 nta mafaranga menshi noneho fata icyo gihe no ndashaka kuguha jyewe miliyoni 50 Dr. Mbabarira ashyo komenta yemeze ko byo mvuga ari ukuri noneho nurangiza unjyane iwanyu nzagu kuko bazanca inkwano nkukorere n'ubukwe noneho urumva nari mvuye mu rugo 2009 we amfatiranye 2010 cyagiye nyirira cyagiye nyivuma abagabo cyagiye nta n'umugabo twasuhuzanyaga noneho nabyabindi yamfasha kandi nangiye kuvuga ngo ariho wenda umugabo mwiza nabyo mbona arabyishe
yawe noneho narabyanze ubwo baramfata mfata amaguru arapfuka mbabarira ndagukunda mbabaranza gufata neza n'abana bawe no njyewe nafataga kimwe ko ashaka kunshuka kirukana abana banje noneho ndambwira rero nzaza tubyara n'abana babiri nurangiza wirukana banje sasa nirukana babana nzabakurikira gusigira abo twabyaranye ubwo rero mbere y'abantu bose bazavuga baturiya mugore arongeye arashenye ntashobotse none ndeka ndeka niba nacyafashizaga ndeka dokiteri mwanga gutyo miliyoni 50 sinazibona kubera igikomere ibyo byose ni mapitiyo ya muntu yego ejo bundi nasanze muri experambwa ati warantimukiye urambabaza unkoresha amafuti n'Imana izayakubaza ndamubaza amafuti cyati nzayakwereka nk'ejo nzanira ifoto y'umugore arambwira tuzi ko wanyanze nk'ukunda nkahita nkora amakosa ameze gutya urareba umuntu nashatse ararira ati Imana izabikubaza ibaze ejo bundi nibwo namenye ko yankunze yewe deri igikomere ni ikintu kibi ni ikintu kibi ntabwo mbere nabonaga urukundo n'amafaranga sinayabonaga kumva kandi uri mu buzima bubabaje kuburyo nyine ubwo ari amafaranga yakagushutse yakagukurura nta n'ibindi nari natekerezaga nabashaga kubana nawe nkajya muri onapo iki ntanerinda ariko byose sinabitekereje kubera ko numvaga ko abagabo bose ari babi gikomere noneho rero hari ukuntu umuntu agukomeretsa njyane kugira gukaba wakubika umusozi njyewe rero nkomanta cyane kubana niba mugiranye ibibazo mutarabyaranye bifura nawe bindi mwa gutukana mutandukane wende umwashimira undi ati twarabanye nzajya duhura nkugure fanta cyangwa se nguhaye iki ariko noneho niba tugiranye ibibazo twarabyaye ko kwirebaho turebe n'aba bana kubera ko niyo mpamvu utimo kubona amayibobo zanga zikaba mu muhanda abana b'abasore baba bajura ntago bari abana ari umuryango w'abajuru babyara ntago bari abana ariko baremwe ngewe nganira nabo buri munsi n'ubundi mo ndasaba Imana ngo imizo ngiye nakuye imbobo mu muhanda ministeri y'abana isaba kwegeranya abana kugira ngo supporting ngeze aho ndababwira no ntago nabishobora kuko ngiye mba muri salon n'icyumba uyu munsi ndi mu kazu ka salon n'ibyumba bibiri ntago rero uyu mwana yaza ngo asonze ngewe ndabwirirwa nkaburara ngo aburare yongere abure kujya mu muhanda sindabishobora ariko imbero yanjye ndumva nshaka ngo Imana imizo noneho mbe mama waziriya mbobo mbazane kuko nge nabakuye muhanda nganira nabo buri uwo naganiraga nawe nasangaga ari ingaruka z'uko papa yashwanye na mama mama aragenda ashaka ahandi aradusiga papa yashwanye na mama azana undi mugore atugirira nabi gutya niyo mpamvu ndi mu muhanda papa yanjyanye ahantu mba kwa shangazi bamfata nabi ndahava abura amahitamo umwana noneho bikamurenga akajya mu muhanda rero ndasaba ba mama hagati y'ibikomere bomatane n'Imana ariko barera abana ko Imana izakubaza uwo mwana utarapfuye akira amazi mu nda atarapfuye umubyara waratabaje Imana uri mubyara Imana ikagufasha abana ibihumbi bidafite abana noneho wowe ukubika ukarekura umwana akajya mu muhanda inzoka zamurya yakwiba bakamumena umutwe byagenda bite nago kira kintu Imana izakikubabarira mbivuze nk'umurokore hari ibintu twishyira ngo Imana yatubabarira ariko hari n'ibyo Imana ireba ikarakara burundu ntabwo Imana izakikubabarira nta nubwo Imana yakuruka kukureba ngo noneho ikubone muri umukobwa kandi uri umubyeyi ikubonamo wa mubyeyi ikazana wa mwana izamukubaza rero niba Imana yarabanye nanjye mfite abana bane haje kubaho ikintu nashatse kujya i Bugande noneho numva nanjye nshatse kujya kuba indaya cyane warabyifuje ibi nkubwira ni ukuri njye nashatse ndisugi n'umugabo njye nubwo twashwanye ntabwo ihagarara hano ngo avuge ngo yasanze ndi umugore ariko noneho ibihe bihinyuza umuntu noneho ndavuga ngiye kujya i Bugande mbi indaya abana banjye nibakura bazambaze iwabo bazambaza se nzagarukana nabo noneho igiye maze kubitegura n'abana bagomba kubatwara cyane noneho igiye maze kubitegura nari mfite inda nyine y'uwo mwana mutoya navuye mu rugo mfite inda nkuru
navuye mu rugo nyango hashize ukwezi ndabyara none ntegiye amaze kubitegura sezera umuryango mu rugo bakambaza bati urajya kwegama kurinde nta mwene wacu nshaka njyewe nzagera Kampala mfate bisi yo mu ntara nimbo nigeze kure n'ururuke mbaza ahantu borora inka njyaho ngaho kugira ngo abana banjye banywa amata ntinya umwana urwaye bwaki buriya mfunga feri buri munsi buriya nkura abana muri borodire nkajyana muri minisiteri birananira urumva n'ubu ndasaba Imana ngo impe inzu mbashe kurera bari abana b'imbogo njyewe mbazane n'abana banjye umutwaro w'abana mu buryo bwagutse ndumva ashaka kubaho ndi mama w'abana ntakuye mu nda nibura bajye ku ishuri niba batuma umubyeyi bazane njyewe ikaye bayibaze njyewe yinifomo bayibaze njyewe nibura barare mu nzu bari umugati wanjye numva nibura icyo ku myaka afite umwuka nushiramo mu maso y'Imana izajya kubona nabaye mama w'abana mama w'abantu benshi bizatuma ninjira mu ijuru aho rero niho nshaka gusazira murabyumva noneho rero mpanga kujya i Bugande mpanze kujya i Bugande urumva nari nkomeretse nari ntagisenga noneho gukomeretswa no kuba wari pasiteri uburokore bwose bwari bwashaza noneho haza marayika iki ni ikintu cyabaye icyo mushaka kugira ngo mbafashishe intwaro yo kwikomeza ku Mana n'ubiye umuntu ambajije wabashije kwica ubuto bwawe gute urumva ku devorasiyo mfite 28 nta kindi ni Imana n'ukuri pe ni Imana wabashije kurera abana gute muri struggle namwe ntago jyewe nabirondora ni Imana ni Imana yonyine iki cyo tugomba kuzaduhundi mwanya kabisa rero niba komereke ngo bajye mu bapfumu bajye kurogesha abagabo yego hari na faida ukora amafuti ugiye gushaka inzaratsi ukora amafuti ugiye gushaka umupfumu mu kugirira gutya ntacyo bimaze ahubwo buri mugore uri muri aka kaga nashake pasteur w'umurokore umwegereye aho ngaho ye amwegera mwibwira uko ari nakaga ke arimo abashumba n'ababyeyi ajye kwitorero ajye asenga ubwe yomatane n'Imana njye byanyigishije gusenga njye ndi umuntu udakunda gusengana n'abantu benshi mba ndi mu giti jyewe mba ndi mu giti numva afite ibyo kubwira Imana numva ntashaka umuntu ucaho numva ntashaka n'usifura byanyigishije gusenga noneho rero igihe maze gupanga kujya i Bugande haje marayika Marayika Gabriyeli yanyibwiye ko yitwa Gabriyeli Jemusi noneho marayika arankomanga gutya Jean mugaragu w'Imana isumba byose njyewe nkakanguka urumva barimo bitegura kugira ngo mbyare mu rugo bamfashe kubyara noneho nakanguka nkava se ninde muntu nkomanze nkashaka umuntu nkamubura ese nkabyuka nkajya muri salon nkakingura iyi ni inkuru mu rugo bazi ni inkuru nganira bicaye noneho nyogokuru yari imasatira gupfa yararwaye atava mu cyumba noneho akagasegera ubu mugabo wawe yinjiye muri iyi nzu ibyumba biraha byose ahita amenya icyumba urimo ubwo bufite n'ubwice namwe hano njyewe umuntu arimo kuza akankomanga akampamagara noneho bo babyita toroma ariko njyewe nta toroma nari mfite narumvaga ariko noneho kwa kundi kugwa kwa kujemo ntazi by'Imana nari mbifite nari mfite impombero gusa yo kujya kure nkirerera abana kandi nkagwa noneho marayika arongera araza Jean mugaragu w'Imana isumba byose noneho ndakanguka shaka gufata ukuboko kwanciyeho gutya nkumva wari wumva ikezezi kuncaho gutya ndabyuka mbura umuntu ibintu niki ndongera ndarya noneho marayika aragaruka Jean mugaragu w'Imana isumba byose mpita nibuka Imana ihamagara Samuel ndavuga nakoreye Imana yanze kumvaho yankurikiranye noneho ngira gutya ndavuga ni karame ariko numva aranje arambwira ngo ngiye banyita pasta Gabriel James urumva ngo Imana iranyohereje ngo irambwiye ngo hitamo kujya i Bugande ugapfa cyangwa uhitemo kujya i Kigali wururikire sonatibe ugiye gufata ubutayu busharira Imana igiye kugushya ku karubanda ikwerekana ariko ku munota wa nyuma njye ujye umpamagara banyita Pastor Gabriel James nzajya nza mufasha ariko birakwiye kujya mu butayu busharira ku karubanda
noneho ryarijwi ry'umugabo ririmo ariko tuvugana noneho nkabyokira muri bwa bwoba nkavuga ngo ntago nemera kujya Bugande kugira ngo ntapfa ndemera kujya Kigali Sonatibe mu butayu bushariye ku Karubanda ariko semana mu butayu bushariye ku Karubanda niki noneho nkasengya muri gusengesha kagatotsi kwakonya kakanwara marayika kagaruka mugaragu w'Imana isumba byose nitaba karame ariko nkahumiriza ariko yankanguye ndumva arambyanga Imana iravuze ngo hitamo kujya Bugande ugapfa cyangwa ujye Kigali urikiye Sonatibe ufate ubutayu busharira Imana ijya gushya ku Rubanda nikwerekane ariko iragira ngo ugwize ubuhamya uzuri cyapfuye none ndabaza kubaza niyo gusenga icapfuye nzura niki Sonatibe mu butayu bushariye ku Rubanda sifite diplome ngo nzayideposa umugabo ibintu arabiriye birashize fite utwana duto ndakojeje ngiye kubyara Sonatibe nzahaba gute noneho marayika yasanzanira ishusho anyereka ni ibintu byabaye nanyereka umuhanda wa Kicukiro gutya urabona uvuye Sonatibe werekeye Bugesera noneho turazamuka kuko twe twabaye Bugesera turazamuka noneho tugeze ruguru mbona ahantu hari insina noneho mbona New Life Bible Church Dream Center Ministry marayika arambwira ngo hani Imana igushyize abana bawe baziga baminuzi utishuye ni note y'ijana aha ni Imana igushyize niho uzaruhokera noneho kwa kuba utarize gumenyishwa ngeza neza noneho nkumva New Life nkumva n'ubuzima bwiza Bible Church nkumva ni Bibiliya n'urusengero Dream Center noneho njye nkumva ni nk'ingoma nyinshi ministry I don't know ntago nzi meaning yayo noneho ntangira gusenga ariko mbona nizo nsina narahageze nizo nsina zari zihari noneho ntangira gusenga mvuga semana aha hantu nzahaba gute aha hantu nzahamenya gute noneho nje marayika arongera aragaruka ikangashyireho neza urumva marayika arongera aragaruka noneho anyereka mfashe umuhanda wa Kicukiro n'ubundi nzamuka hari umugabo witwa Elise Pastor Elise noneho mbona Elise aje kunyakira kuri gate ya New Life hari umusekirite n'ubara haba muremure wirabura noneho njye wenje mu nzozi mbona nambaye akantu kikanga Tanzania hari ukuntu bambara agakanga bakene babatinje noneho mbona nambaye kagakanga noneho ariko mbona afite umwana w'umuhungu ushishe wambaye imyenda ya mangazi ndi mu nzozi ariko inzozi hari ukuba uvugana n'umuntu umwumvikana inzozi ziratandukana bira ntago byari inzozi noneho gusiyo ntago marayika ntiyemeraga ko mubona yanyeretseho gato afunze gutya igitambaro nk'uko bana abayisilamu bafunga yambaye ikanzu mubona ari umuzungu mbona hiyo shusho ariko nabwo adashaka ko mureba mu maso noneho anyereka Elise aje kunyakira noneho Elise aza kunyakira ngo New Life yaratangaje uruterane rwanjye noneho ku munsi wa mbere New Life hari huzuye imodoka barantegereza barambura ku munsi wa kabiri huzuye barambura wa gatatu barambura nageze New Life ku munsi wa kane noneho Elise kwiremba nyakira nkuko bari babwiye itorero ngo hano haraza umukozi w'Imana ukomeye umukozi w'Imana Pastor Jane uzababwiriza mukabohoka uzabaho ubuhamya noneho abantu babagari benshi noneho majya amagoroba wa saa cyenda noneho mbona imodoka z'abagore babakire zisohoka noneho Elise agiye kumbona abona nambaye bwa bushotogoro bw'abakene kagakanga bitari kuri rwa rwego bantangajeho Elise yamanuye hepfo New Life ugiye nayinjiyemo iranyubaka idahari ariko ngene narayibonye kera mwiyerekwa noneho amanura hepfo kugira ngo amishe abantu arangije arambwira ngo hano hahoze abantu bakubise buzuye bagutegereje ku wa mbere twari gutegereje turakubura ku wa kabiri turakubura ku wa gatatu turakubura nahageze ku wa kane kigoroba ngo nuba abantu bari bameze batya ngo abangabure bano urushombo k'abantu bahoze buzuye noneho numva nikanze kuno New Life ya presence nk'umukozi w'Imana ukomeye kandi njye ndi mu buzima bwo mubabara noneho anjyana hepfo anzamura kuri ya nyubako y'ishuri bamemyumbati itetse mu makoma yayindi itagiyemo amazi myumbati batekesha umwuka amamata y'ikivuguto noneho amaze kungaburira Elise yamanuye hepfo inyubako nikimeze hari amatuwarete
noneho harimo dusha bama amazi ndi yuhagira banzanira ibibubu ibi bibubu by'abagore byari bitarasohoka ikibubu gisa na skin yanjye banzanira amahereni ya oru banzanira shanete za oru banzanira gashakoshi ereza arangije arambwira ngo saa cyenda zageze tujye mu rusengero dusenge bariya bakubonye winjira ni bake ejo niba kubona kugatutubwiriza ntago bazamenya ko ari wowe noneho rero iyerekwa mpita ndimenya mpita mbaza Elize ngo uyu muntu wa hano ninde nyiri ubu bwatsi ninde ko ndebara ahantu heza cyane aranje arambwa ngo ni mugisha nambwa ni yitwa mugisha ngo yitwa mugisha navuga niko mugisha ari ryo izina ryo muntu ko yahiriwe cyane warambwira ngo nawe yahoze yambara ibiraka ngimana yakuyeho ibiraka mugisha nawe izabigukuraho nawe ejo uzamera neza ngo ejo uzabwiriza noneho barantwara noneho bajya kunyereka aho ndi buryame nkuko bagutwara muri hoteli mbese Elize niwe wanyitagaho noneho ninjira muri compound kwa kundi yantwayamisha umusekereta arambwira ngo aho niho Imana igushyize aho niho Imana izagutabarira ngo aho niho rembo ry'umugisha wawe uriri ngo ntuzacogore noneho ndamuhinduka ndamureba ariko numva ntashakaga umuntu umenya ako numva wa musekereta aranze noneho rero natangiye gusengera kuza Kigali kuko marayika arambwiye ko ninjye bugande ndi bupfe noneho rero mbibwira mu rugo iwacu nari babwiye barambwira ngo natoromeje ubasubiriyemo ibyo byagenze noneho ko ngiye kujya Kigali ku Imana ari himbwiye noneho barambwira ngo natoromeje ndambwira ngo natoromeje bati se ntabwo wize ngo uzajya muri office uhure n'umuzungu ibyo bintu uvuga ntabwo bibaho inomero urimo duha nizo hanze nizo muri Amerika uzahurira he nabo yego noneho icyavuyemo n'iki umuryango ntiwabyumva nabo ubwabo bafurusaga gusiga abana nkaza bakamfasha ndabwira ngo Imana yambwiye ko abana banjye baziga bakarinda baminuza marayika Gabriel azabishurira baminuza ntishye ni note y'ijana uribuka inote y'ijana iriho nibwo Imana yamagize nsonsose ngo ukorere uko naje Kigali ndaza rero igihe cyarageze fuzana amavuta y'inka njya kwa Didi ntangira kurambagiza karitsiye ya Sonatibe kuko ariho Imana yari imbwiye ndaharambagiza mbona akazundi mukandaza n'abana noneho giye nkajya nsenga mvuga ngo Mana ndi Kigali Sonatibe mu butayu busharira ku karubanda marayika Gabriel igihe musiwambwiye uzishyurira abana banjye arihe ariko nta mutima wo gusenga afite marayika rero yangarutseho arambwira Jeanne mugaragu w'Imana isumba byose ni karame Imana iravuze ngo hitamo kujya gusenga nangupfe ejo kujya gusenga cyangwa upfe buri gihe marayika abimbwiraga kwa gatanu hitamo ku cyumweru kujya gusenga cyangwa upfe nange nkabimbwira ndashaka ejo misabune nitegure njye gusenga isabune ikaboneka noneho kugeza ubwo marayika inshuro ya gatatu ncyaha yarambwiye ngo zamuka no gya Sonatibe ngo utege amatwi munsi y'urusengero urumva ingoma zivuga bahimbaza ujya aho ngaho narazamutse nzamuka abana banjye bari bato cyiza yaracukiranyije myenda mukurura byashyika hagati nkamushyira kunda nkaheka kibasumba wanjye noneho ndaza cyiza mushyize hano kunda mpetse utundi turi imbere ngeze Sonatibe ndahagarara ntega amatwi ngo numve munsi y'umuhanda aho marayika yambwiye igihe nyitega amatwi imvura iramanuka igicu cyakubye ngeze Sonatibe navuye mu rugo nta gicu gihari imvura iguye hari amabisi ya New Life yategaga abakristu hariya kuri uwo muhanda ujya Centre de Sante harimo umusaza udidimanga wa Kibungo uvuga didimanga ngwino none umusaza n'abana umusaza araza afasha abana n'abana ndagenda nanjye njya kugama umusaza ngwino njyane gusenga New Life amaze New Life muri abarokore ati mwemera umwuka wera mwemera kubatswa amazi ngwino njyane ubwo abayakuru utwana tumwe atwinjiza muri bisi ndabiga rero kanu guhatana n'uyu musaza dore abana njyabajije muri bisi nesanga atari toro ryo mwuka n'ubundi ku cyumweru nzagaruka mpagarara aha nega amatwi munsi y'umuhanda aho marayika ageze gute yambwiye ngo kuko nagiye New Life ngeze New Life rero urumva kugwa ko ari kumaze kunzamo nta bintu by'urusengero nshaka abapasiteri bose mbacira imanza numva ari babi noneho bararirimba baririmbye numva nkozweho numva binkoze ku mutima ndibuka umunsi wa musore wacuranze akaririmba wirabura uyu munsi nyango ni umugabo numva yarashatse umugore w'umuzungu
naramutwaye mu rugo ndamubwira basi mbabarira uca bugufi nkugezi wanje namugejeje iwanjye muhe gisuperi cy'isafuriya cyiza ndavuga imana yongeye kongara mu rusengero waririmbye ndafashwa wacuranze numva nguwe neza no numva nejerwe no kuna mabisi ya nyura ifu aza hahandi akadufata akatujyana akongera akatugeza hahandi kongera nkamanuka n'utwana twanjye nuko nagiye nyura ifu yewe nyura ifu ni kangari y'umushinga sinzo abana koko sinzi rero umuntu watwaye amakuru yanjye ayageza ku mugore witwa Karo niwe wari ushinzwe umutungo kamere wa nyura ifu umugore rero arambaza arambwira twamenye kuri umushumba twamenye kuri umukozi w'Imana hari uwakombwiye ntuzicwe n'inzara ntuzaraza abantu busa ujye uza hano mu biro cyanjye umbwire noneho anyuriye anti inzira zose nyura ifu ifatamo abana babiri Karo Imana imumera umugisha yankinguriye ofisi ye arambwira ntuzapfusha umwana hari ubwo cyakitagufasha hari ubwo abantu bakwirengagiza hari utatereraho utwatsi ariko jyewe ujye uzosange rero iyo najyaga ikibazo gikomeye najyaga mu biro bya Karo kandi nawe ashyiraho comment ntabwo nigeze mutesha umutwe sinigeze njya kumusaba cyane numva nyango namufese nzi nk'iminsi ibiri n'inshuro ebyiri arafasha abana nanjye Karo niwe wafashije none ugiye cyo kubona abazungu nubundi marayika agarukaho nari igikondo arankomanga Jeanne mugara gw'Imana isumbe ibintu byose Imana iravuze ngo hitamo kujya nyura ifu cyangwa upfe ndongera ndagenda ndagenda mbira mabuja yarafite uruganda rwitwa Java ndamwangiye afite marayika tugendana marayika yambwiye ngo ejo mpitamo gupfa cyangwa njye nyura ifu mu ruhushya mugore arambwiye ati ejo uzitegure ejo bundi uzagende nuko ngo kumusibejo ejo bundi naragiye noneho njewe niha intwaro yo kuba very smart kubera ko na devorusheje ndi muto nakaga rero ku devorusa uri umugore muto igihe cyose abagore bahuye n'ibibazo bazi ko hari ikibarengera buri mwese aba yumva yagukatana agasuzuguruka bakaje kumenyerwa guhinyurwa kuvugwa uwo kumenyereye uwo kuvogereye noneho njewe niha kuba smart cyane kugira ngo ncange abagabo bareke kuza nk'abaje kumfasha kugira ngo babone uko basambanye niho rero Imana yaramfashaga nkakora njyewe nzi gucuruza iyo mbonye amafaranga ndacuruza niho mbonye ibishoro nakora noneho rero amafaranga yose nabonaga najyaga Nyamirambo hari abagore b'Abasenegali bandi inshuti zanjye b'Abayisilamu ni ukuri njye bamaga amahereni ku giciro badahera abandi ari abagore sinzi ukuntu twakundanye njye nasanze Abayisilamu bafite urukundo rwinshi barakunda bari abantu abagore tugasabana gusa bakankunda amahereni yakaguze nk'ibihumbi 30 ya oro ni ukuri ko Imana bakamira nk'ibihumbi 8 kambwira tunakupenda siba umwisilamu nkaseka tukiganira ibyo abayisilamu n'abarokore amaherene hasi mfite amafaranga 5,000 kandi ko nshaka iherene rijyanye tutakupatiyatu bakama noneho nkahora ndi very smart imyenda yanjye niwe nayiguriragaho noneho rero birandinda birantwicira urumva icyo kintu noneho rero marayika mbwira kujya nyura ifu mfasha abagore nagiye ndi very smart nagiye nambaye iherene bita Melchizedek Benz bwageraga ahangaha umwana yaje kunkurura ugutwi iherene ugutwi kuracika ariko numva numva ashaka kuzakudodesha kugira ngo nambare amaherene maremare kuko ari byo ntabwo nabibonye nakiciye umwana muri bisi kwa kundi umubyeyi yinjiye afite uruhinja noneho mfata umwana umwana mukijiye kwa nkunda abana cyane arakurura kuracika Bwoye. Ni nashimishije umwana arakurubuzwe kuracika. Ubu rero bamaze kudutangira mituweli mu mudugudu ndashaka rero kuzajya kugutodesha ugutwi. Noneho rero muta restore noneho nagiye nyura ifu mfite Melchizedek Benz igera nari nasize iminwa nzara ndagenda zisiga nari nambaye ikanzu igarukira hano mu mabere mbese wa muntu abasore ubona bakaranga nta n'ikintu wafasha narangije agashati gafite design iciye hano hose kakagera hano aho ndagenda nijanyura ifu none ijanyura ifu haba haje umuzungu kazi
wari waratwaye umwana kumugorora kwa kunda abana bavuka amaguru ameze gutya yaramugoroye muri Amerika umuzungu kaza rafite uwo mwana ari kumwe n'umukobwa w'inkumi nkuko umuntu yabakurusha hinambwe we yinjiye ageze muri compound hagati nanjye ninjiye kuri gate noneho ngiye ndangiye kureba Karo kumubwira ibyo marayika yambwiye nambwiye Karo wa marayika angarutseho yambwiye ngo nimetama kujya nyura ifu cyangwa mpfe nyura ifu hari iki hari uruterane mufite ngo musabiramo umwanya ntangwa ubuhamya mbashe gukomeza abagore ko wasanga hari abagore bagiye gutabana yego ati ni wasanga hari abagore bagiye gutabana mu mwanya ntangwa ubuhamya karate nta ruterane ruri hano nase nta nyigisho z'abagore mufite base ngo ntange mu buhamya ko marayika yambwiye ngo nze arambwiye ati icyo tuzi ni ukuri umukozi w'Imana wowe jyaho muri compound usenge nihagira ukubresinga uzumbwire nugira ikintu ubona uzumbwire nutakibona uraba waje kubwanjye ndashaka kujya ibugande ariko nashaka kugusezera kandi nta telefone ugira ntabwo narinzaho ndi bugukure nutagira icyo ubona ni njye marayika yabakuzaniye nagiye rero nkicara kwa kundi ndi umusirimu nkicara munsi y'igiti nkasenga buhoro umuntu yacaho nkamureba nkabona wungiriye gutya nkabona hari utanshuhuje nkacaho bagacaho nkava muri iki gicucu nkajya mu kindi nkava mu mukindo nkajya mu wundi nkicara muri jaride nkahinduranya jaride nta muntu n'umwe wageze cyafasha noneho njya mu rusengero mbona baririmbye ku gatute babacuranze bari mu byuma nticarira ndongera ndasohoka nsubira mu biro bya Karo Karo nawe ashyiraho comment kararambaza nta kintu ubonye muri compound yacu noya nta muntu ugufashije oya nta muntu ufite kuna ku blessinze oya imana yakozanye kubera jyewe ubwo wa muzungu we arimo kuzenguruka muri office yerekana kuntu yavujwe wa mwana Karo rero arambye ati rero ngiye kujya ibugande sinzagaruka ariko hari umuntu ngiye kugusigira uko waza gukandeba hano muri office nawe umusange ama rero mwisigira umugabo kuko abagabo nta kizajya we mbabona shakisha abagore bari muri rusengero ni benshi nsike mu maboko y'umugore niba umugabo yarandwanya abana akaba atatekereza abana bariye bate ku manywa na nijoro birwe gute ngiye nzazambwira umugabo tutabyaranye ngo abana banjye babwire siga mu maboko y'umugore ntabwo umugabo nzaza nta n'umunsi n'umwe nzaza kumubwira ngo abana banjye babwirwe kararambwira ati rero ni igikomere ufite ariko kujya umugabo yandutiye abagore bari muri uru rusengero afite umutima umeze nk'uko Imana ishaka ati njyewe ndashaka kujya hariya kwa Pastor Ndemezo yego nawe akari waretse kumforosa kunshira umugabo arambwira ajyayo noneho njyayo umugabo mbona ndi very smart arambaza story twaganiriye sinshaka kugeza na hano hari undi kintu sometimes usanga atari cyiza ntukivuge ariko umugabo yanyakiriye neza atanze arambaza ndambwira ikintu cyose ngiye kukubwira wemere ko ari ukuri ntundahize yego nduyu nuyu nuyu ndabwirirwa nkaburara uko nsuku bugewe mba naje gucanga abagabo mu muhanda ngo bareke kumenyera njyewe ndatembereza abana banjye bakarya nkora capati nkazitembereza nkora akabaragara nkazitembereza nibwo buzima iyo bari igishoro kikabura turabwirirwa tukaburara igihe nkibimuganirira arambaza ati saba pasiteri bantu barakuzi bose baranzi babazi uwahamagaye wese agasanga aranzi ninde ukohereje ni Karo baravugana noneho wa muzungu kazi abageze muri ofisi ya Ndemezo atangira kumwereka wa mwana uko yamuvuje Ndemezo nubwa mbere yarambonye Imana inera umugisha Ndemezo imwubakira urugo imurerera abana be ntibavunike abana be ntibasitare umugore wamere neza Ndemezo amere neza buzima bwabo mere neza ku manywa na nijoro noneho yahise abwira wa muzungu ati uyu mugore ureba afite ibibazo ntibafite icyo kurya ntibafite icyo kunywa ntibagira inzu umuzungu rero icyongereza ndacyumva arambwira ngo uyu mugore uri very smart gutya arambwira ngo anytime aba ari very smart ariko nuko ameze ndate ati umuzungu arambwira ati njya kuva muri Amerika hari inshuti zanjye ebyiri zarambwiye ngo ningera muri Afurika muri New Life nzashaka abana babiri b'umukene nabo bagira umukene bafasha none njyewe niga kumanywa nijoro sinjyanirya sindara ku gitanda ndara hasi mbaza Imana ngo abana babiri b'umukene nzabakurahe none uranyemeza ko uyu mugore ari umukene njyana abana be ngende njya kumanywa na nijoro
njende mve hasi ndyame ku gitanda ndemeza aramubwira ati twara abana bo nyumugore umugore ni umukene ambwira ngo shuba arambwira ngo shuba none umuzungu kaza atangira kumbwira sorry madam sorry madam sorry madam don't cry sorry madam afungura igikapu gutya kuramo agacupa kamaze inyange ndababara ndababara kubona umuzungu amamazi Yesu yakoze mu gakapu nibwa ko agiye kuma amadorari nibwa ko agiye nibwa ko agiye kukuramo ikirundo cy'amafaranga umuzungu arangije kurama amazi nana we ndababara amazi ndafata amazi nyange nta nubwo amazi nyakunda ku aya mazi bagura umunda kunga amazi atetse sha ndababara njyana umubabara ndavuga ibintu bya marayika ambwiye koko noneho icyambayeho ngeze mu rugo twabaga kwa bucyana nsanga bahashenye abandi bose bazanye imodoka arimo gupakira iwanjye inzugi bazikuyemo amabati bazanye bya kigingi barimo barayakuraho noneho nanirwa gusubira mu ruganda rw'imigati nsize abana ndavuga ningenda kuko nafite umugabo baravuga ko nagiye kurajya noneho twicwa n'inzara n'umugati nakuraga mu ruganda urabura abana bamaze iminsi ne batarya basiga mu nzu mpambira icyenda mu nda noneho ndavuga ngiye nyura ifu sindi busange yo karo najya gasanga ngiye kugenda ndire nimba n'umuntu ubanye amarira yanjye akama amafaranga ndatwara ababana mbati wabo ngende nge kubindara naragenja mu giti ndarira noneho nyuze nyura ifu mbona imifuka y'umuceri hariya mbona imifuka ya kawunga mbona imifariso mbona ibikuvurera ibyo bya bindi biba bishyashya ndarira nyura ifu rafite kuntu igifasha abantu bafite sida yewe rero nta sida mfite noneho naje ndavuga mana rero ni ibiryo by'indaya indaya zakoze uburaya zikaba zifite sida nyura ifu irimo yasigaburira njyewe ntabwo babimba mana naragukoreye njyewe ndi umuntu w'ubuntu bwinshi ni nacyo kintu ngo cyandengeye mana nagaburiye abashumba mana sinjya ndya genyine none indaya urazirengeye igihe abana bajya bishwe n'inzara uyu munsi nkuvuyeho nk'imana warambeshye umbeshya kuza i Kigali marayika Gabriel ntawe mbona basi ntandukanye n'abana noneho igihe ndimo ndira wa mugabo wa wundi umuzungu yashyitseho akamubwira ibyanjye arazamuka kuko bakorera inyuma noneho azamuka hano imbere kuri compassion ku marembo ya New Life arangije arambona ndimo ndira arandembuza ngwino hano madamu ndaza namubwira dore inzara iranyishe abana banjye izarira bishe aho twabaga bahashenye mbabarira umpe ibihumbi bibiri byitica aba bana ngende mbajugunye iwabo nigendere njye Bugande ariko undengerezeho nayo kurya inzara iratwije arambwira ngwino wiririra hanze ndemezo Imana imumpera umugisha anjyana muri ofisi arambwira ati dore wa mugore arambwira mada aya ni amafaranga 5000 nari nyazanye dore iriya modoka nari ntegetse ko bajya gushyiramo lisansi bakazenguruka gikondo yose iminsi itatu bagushaka ntitwari tuzi aho tugukura biriya ni ibiryo byawe wa muzungu yagushakiye abazungu dore ibyo kurya boherereje abana biriya biringiti n'ibyawe ziriya matora n'izawe ariko ntitwari tuzi aho tukuvana noneho mpita numva wari wabona ikintu kikurenga numva amarira arakamye ariko noneho numva ubwaburanyishe ibyo kurya nahoze nzi ko ari iby'indaya zirwaye sida noneho ntibari bazi aho bankura noneho ni uko nguko ndemezo bashyizemo bya bintu turagenda batangira bampa amafaranga yo kwishyura inzu batangira kwishyurira abana banjye babishyuriye ibigo byiza nshimire New Life imana yanyoboyemo Sam na Alexandre bize kuri standard nziza bakajya bishyura 1555 igihembwe kimwe yego nyura ifishyurira abana banjye kugeza uyu munsi bageze sinya 4 uyu munsi rero bageze sinya 4 genda umunyakure nyura ifashyizeho kwishyura 60 bishyura school fees 60 uyu nguri urimo kwiga injiniya ari sinya 4 ni injiniyeri ari muri TVET yishyurirwa 2274 nyura ifu irishyura 60 uyu nawe urimo kwiga management nyura ifishyura 60 kandi school fees ni 85 rero ndashaka gukomeza abagore nubwo impinduka zibayeho abana banjye barize yego biga ku bigo byiza ntabwo bigeze biga mu bigo bidashinga bishyurirwa 2555 noneho bakajya ntwara miliyoni nuza borodira miliyoni n'igice noneho nagiye reba ngiye nkapfukama nkarira nkavuga mana buryo uyobora neza iyo nkomeza nkajya Buganda nari ngiye kujya mu Buraya nariko narwaye sida nariko narabonye ikigabo narabyaye utundi twana tw'amafuti ariko ndakomeza abagore mu mubabaro haba harimo zahabu
mugabo kuko utakibwira ko gutaye ko ushize komera ku mana uje mu rusengero aho ni imana izikomatana nawe ngewe naciye muri sharira naratembereje ndi muto nakoze mu kabari nari pasteli buse mfite abana hari ibyo ntavugira hano kuri YouTube kuko ndinda abana banje nibyo abana banje narabareze bafite uburere nabajyanama banje n'inshuti zanje ndi umubyeyi naciye mu byo ntagaciye umuntu arakoreye imana ariko iyo mbonye bavuga ibyongereza ntabwo nari nzi new life nta muntu waho twe tuziranye ariko urumva ukuntu marayika yakomanze akambuza kujya Bugande akanigika kutse Kigali Sonatibe noneho akatangira kunyigisha new life bible church dream center ministry n'icyongereza ntakize imana rero iyobora neza uyu munsi rero birashimisha new life nayo nibona n'iki kiganiro ndacyayisaba kumfasha kurera abana yishyurira babiri abandi biga mu bitangaza ariko kubona amafaranga birangora n'uyu munsi nta report imbona n'inerivari sinayibona nayo ngaya new life 60 ariko ndashaka gukomeza abagore icyazanye marayika cyagiye n'uyu munsi kirankomeza mbambwira abana buri munsi muriga murakomera murayasoza abana banjye bafite uburere ibigo bibigisha bishyiraho comment urumva ndashima imana rero yandereye nukuri imana ni nziza urumva umuhungu wanjye namwigishije gushushanya sam apatana ikigo cy'ishuri mu kiruhuko bakamuha 200,000 akajya gushushanya za skeleton elephant lion flowers and what and what akazanira amafaranga muri expo tuba turi kumwe tubura amafaranga yo kwishyura stand stand ya XP bihenze 500,600 tukabura amafaranga yo kugura amarangi ariko jyewe nkorera umuntu nkakora face painting Spiderman, Superman, abana kubashya binyugunyugu n'umuhungu wanjye nkamushakira umuntu ubu ngo noneho afite boss umugendana ahantu hose yari muri expo aramutwara umwana akazana amafaranga nanjye nkazana yandi tukishyura ubukode tukahaha tukarya tukambara ntabwo tujya twambara nabi nta handi rero duhahira naho ngaho iyo exposage tujya gusaba akazi tukabaho urumva ibyo bintu mbonye amafaranga nacuruza mbese ntabwo nkirira mvuga ngo nzatabana ntabwo nkirira mvuga ngo uyu mugabo aragakubitwa n'inkuba aba bana bazabaho gute aragatsindwa ngo njye mu bana mutuke abana banjye bigeze umuhungu wanjye sindi bumuvuge yigeze kumbwira ati nzakubakira inzu nkubakire etage niwe uyu nguyu injiniya yiga gukora imihanda yiga gupima ubutaka yiga gupima amazu noneho kera arambwira ati nge nzakubakira etage cyangwa ikizu cya kadasitiri kinini noneho ushakira ifoto ya papa noneho shyiraho umusekirite atukura ko akazi jyewe nzaba nkora nzaba nubaka imihanda n'ibice bimbwira ari umwana ati hari igihe tuzaba tutari kumwe ati mbwira umusekirite ngo uyu mugabo najya kwinjira uzabanza umpamagare buri mushyitsi umugabo uzagiye uje ubanza urebe ifoto ati sasaze kukubitire papa ati nze mukubite ati nze mukosore ati sasa fungwe kubera papa ndangije narabasohoye nigisha abagore bajyana ku muhanda imana ibabikoze neza haza agasaza kamwe kwambaye urukoti rwacitse kagenza ibirenge byabyimbye nta nzara itu gasa nabi noneho mbwira abana banjye nababwira murebe uriya musaza mumwitegereze ari ndarenga namara kurenga ndababwira umusaza araza rwose aca hari n'imana ikora noneho umusaza amaze kurenga ndababwira ni mubonye uriya musaza kuntu ameze nti nibura rero yakubise papa we umuntu wese ukubita papa cyangwa ugakubita mama asaza ari umukene buriya yigeze aba muto aba umusore aba umugabo abandi barapagasa mu gihe cye bose barapagashije buriya yaranacuruje njyewe ndamuzi noneho ibintu byose akoze bikanga kubera iki kubera ngo ukubita papa rero nawe niba ushaka ubusaza kuriya uzakubite papa nangwa umugere gutya uzapfura umukene kuriya hambwa iwe mama ayiwe buriya nicyo yazize nti yehova we ntabwo nzongera no kuvuga kuri papa mama ntabwo nzongera ntabwo nzongera ubundi mama ntabwo njyewe nzongera wajya ujya mama we ahubwo imana izababwira sinzahure nawe yababa we ntimuzongere noneho nimba ntacyo nariho nimumubona mujye muca mu mwereko ntimuzamukubite yego nta biganiro by'ishengengengana n'abana kuri sitade
iyo nageze imana nkabona inomero ndamubwira n'abana bashaka kuvugisha nti mumubwire ibibazo byose mufite bakamubwira akabashuka nk'ejo telefone akayikuraho ne ubwo murumvise urumva noneho rero turenge ibikomere dukira umutima umugabo yagusiga imana ntiyagusiga ndi hano kubihamya abavandimwe bagusiga twese tuba dufitiye abavandimwe dufite imiryango ariko imana ntabwo yagusiga ngiye imiryango yanjye yagerageje kumbwira ngo ntandukane n'abana bamfashe nkababwira ni marayika Gabriel yambwiye ko azigisha abana banjye baziga bakaminuza nk'ishyo ni note y'ijana urabona note y'ijana ikiriho noneho nkababwira ibyo bya nyura ifu akambwira nyura ifu nibice ese abazungu zahurira he nabo nukuri pe abazungu bishyuriye abana banjye najya kubona abanyoherereje ibiryo bakanyoherereza ibitenge bakanyoherereza imyenda y'abana mayigati Imana ibahe umugisha abazungu aho bari n'igihe cya covid gihe twarapfukamye turabasengera tuvuga imana abazungu ntibapfe twariye ibiryo byabo bohereje amafaranga abana banjye bariga baguriye abana banjye imyenda banyoherereza n'ibitenge urumva noneho ndabasengera nkavuga imana ibarinde urupfu n'ubu ngubu aho bari imana ibarinde irinde n'abana babo baba amahoro bazagiye n'iherezo ryiza n'imana izame kubonana nabo na nyura ifu nibona iki kiganiro izamfasha kumpuza nabo nibura mbashimire n'ijwi ryanjye nanabareba kuko n'imana yabikoze rero ubuhamya bwanjye ni uko n'ukuri manage ni ubuhamya bwiza cyane burimo ibikomeye wanyuzemo kandi uri mutoya ariko kandi burimo n'inkomezi inkomezi irimo yego kwigisha hari kwigisha abadamu hari kwigisha ababyeyi ariko kandi njye ikintu gikomeye cyane cyanashimishije muri bwo harimo kongera kubona ubuhangange bw'Imana no kongera gukunda Imana no kongera kutwumvisha ko nyine na nyuma y'ibintu komeye byose urukundo rw'Imana burya rugendana natwe Imana iguha umugisha w'amajene Imana yihariye ubumana niho yitwa Imana nuko twacumika twishe ikajya kure ariko yihariye ubumana ngiye ndatangaza inkuru ivuga ngo mu mubabaro mukaga ntago ari shitani ibibikoze nta nubwo gye abagore benshi barambiraga ngo umugabo bamuroze ngo banjyane ngo tujye kumurogoza ngo indaya zamugwatiriye noneho nkumva se gute barugo umuntu ntashemo umwuka ahubwo akibagirwa abo yabyaye akaba ari cyo yibagiwe noneho abagore giye kubera ko nakuriye mu rusengero bakabinyigisha bakambwira bati indaya zamugwatiriye niyo mpamvu ubona atamenya abana be ntakwiteho no kunuri mwiza noneho njye ibyo sinarimbizi kubera kuba mu rusengero rero ntabwo igisubizo ari ukujya kuroga no kujya kurogesha no kujya guhindura ubwonko bw'umugabo uko ataremwe ahubwo Imana ibirimo kugucura ishaka kukugeza ku bisubizo njyewe aho nashatse dushobora kuba turi abagore bageze kuri barindwi twese tutabana n'abagabo abagabo bavukana urabyumva buri mugabo atandukana n'umugore n'inyuma yanjye uwo yashatse inyuma baratandukanye urabyumva neza ariko ubu nibaza ukuntu abana banjye bize nta bandi bize gutyo muri uwo muryango urabyumva rero iyo nza kugumana n'uriya mugabo ntabwo abana banjye bari kuba bize twarahavuye rw'imiyaga haba inzara harimo igihe ngo niba ari muri kabiri bariye umwana umugore aragenda asanga umugabo yatetse umwana nanjye nkurikije umugabo nari mfite ngiye nari kuba napfuye ariko Imana yari imaze kuhanyimura nzanye Kigali menyereye umunzani menyereye ikiro cy'ibitoki iyo nzara yarabaye ntabwo mba narayirokotse kubera nari mfite umugabo udasanzwe unyitaho udasanzwe umenya noneho abantu nkatwe baborozi bahoraga bavuga ko bafite ubushobozi nta mfashanyo zabo rero Imana ifite kuntu iturinda no kuntu iducura wowe rero ugahora urira uzi ngo ni shitani uzi ngo ni abarozi bamuroze nyamara ni Imana iba yabikoze noneho rero njyewe ibigeragezo bimaze kundyohera kubera ko minerivales y'ibihumbi 500 yari kuva iwacu yego nibyo nibo umuryango nta wari wize n'abanjye ntabwo bari kwiga yego uyu munsi baravuga icyongereza umwe arimo kwiga engineer undi management undi abantu bavuga icyongereza nkumva ndanyuzwe urabyumva neza bimaze kundyohera Imana rero nibwo yanyoboraga New Life ntabwo rero New Life nari kwimenya ndi hariya urumva umugambi w'Imana ahubwo gukora kw'Imana iyo kurimo gusoma rimwe na rimwe tukumenya gusohoye ubu rero nubwo ntarasubizwa ngiye kukubwira ndifuza inzu ariko ndashaka inzu kugira ngo mbashe kurera abandi bana ndumva ashaka kubaho undi mama w'abana ntatwise
ariko ndashaka mbe mama wa yahumura imana ishyigikira ibyifuzo byiza kandi ikorera mu bantu niki kiganiro ntabwo ari ngiye nawe twenyine turi uko nubwo twicaye turi babiri ako ndabizi neza ko cyo kirebwe nabandi bantu benshi kandi bumumara tubwire iki wa mugore rero umuntu wataye umwana yataye imigisha yataye umugisha yataye imigisha yataye imigisha yego nta nijuru azajyamo eh nasubirayo niba abishobotsa asubire mu rugo gye nahuye ngo nananijwe n'inkoni wo rero ashobora kuba atari kuri za nkoni asubire kubera wa mwana yego asubire mu rugo noneho niba atari ibyo nashake kuna abana n'umwana yego ariko nta wundi mugisha uri inyuma yo kuba wataye umwana nibyo rero ndamusubiza n'imbaraga bareke guta umwana umwe bareke guta abana babiri nange imana yabanye nange afite bane nayo magambo nababwira mana yanjye tuzongera tugutumira n'utwemerera hanyuma tukomeze tuganire wenda no kuzindi ngingo zitandukanye zijyanye n'umuryango kuko mufite byinshi cyane muri mwebwe byo kubwira abantu n'umunezero mwinshi cyane kwakira umumama wabashe kw'intwari akarira abana be bane turi no mu kwezi kwahari umugore ni ibintu byiza cyane yego ndanishimiye yego kuba dushaka kwakira umuntu wanyuze mu bikomeye n'uyu munsi bitarakemuka ariko nishimiye kuba ndi mama w'abana bari mama w'abana ko yifuza no kurera nabandi bana abantu mushaka kumushyigikira muri icyo gikorwa ni karibu muzabimufashe muzabimushyigikiremo kandi ndabizi neza yuko iki kiganiro hari abantu benshi cyane wenda ushobora kuba ari umumama ugiye guta umwana cyangwa ugiye guta abana uyu munsi ushobora kutuvuga ngo burya burya Imana ishobora nanjye kumpindurira amateka hari abantu ushobora kuba yagiye kujya mu Buraya nk'uko wenda mu majenere yabitekereje ariko nyine ugahita uhinduka kubera iki kiganiro kibaye aka kanya hari n'ibindi bintu byinshi cyane cyangwa se bitewe n'ubuzima urimo uranyuramo icyo urimo kunyuramo icyo ari cyo cyose humura nta kintu kimwe kitagira iherezo mama Jane umuntu uzakwifuza yakubona kuri iyi nimero ndatanga nomero yanjye 0 7 8 0 7 4 4 1 6 yego ndibuze no kuyandikaho kuri kino kiganiro wenda hari umuntu ushobora kuba atarangije ikiganiro cyose ngo ayumve ndibuze kuyandikaho iribuze kuza kubiri muri comment ndibuze kuza gushyira kuri iki kiganiro muzamuhamagare mu ufite inama nyinshi cyane zo gutanga kandi nawe ufite na byinshi n'ubwo ugikeneye ku bantu nubwo umumama wihagazeho washije kurwana nyine kugira ngo ubashe kugera ku nsinzi uri uyu munsi ni ukuri ngenda kwishimiye cyane urakoze cyane nakoze cyane rero namwe mwese twe turi kumwe muri iki kiganiro nyagasana barinde abaho umugisha kandi aduhe twese gukomeza kumumenya no kumusobanukirwa kurushaho bye.